Sheri, uze kwibuka kunzanira yogurute nuza kuntwara turataha saa munani. Wibuke ejo nta mayinite wampaye ngo uraza kuyohereza. Papa yambwiye ko nta mafaranga y'ishuri afite, mugomba gukora uko ushoboye ukandihira ntabure ishuri. Na mama ararwaye hakenewe ubufasha bwawe. Ikindi ejo ni aniveriseri ya Petit Soeur, nshaka ko umukorera agafete kandi niwe muterankunga ngira. Onkere wanjye azadefanda Rukenze, nkeneye nibura ibihumbi ijana ugomba kubinshakira. Wibuke kandi ko ejo ari aniveriseri yanjye. Uzampa iki Cherie?